ubwo nibutse zanduza. Menya n'icyo zishatse kuvuga. Menya ko yarari kunsezera. Ambwira akagiye. Narababaye cyane cyane cyane. Nibuka ko tuvugana kwa gatanu yambwiye ko akunda. Nibuka ko ari ryo jambo rya nyuma yambwiye. Asoje urugendo arataha. Oya ni wa Kristo. Tajengwa na tajya mwijuru sindi ko hari nabandi bazajya. Muramukaza ngira za turafatanya turamusegura turamwegura turamusegura. Tumaze kumusegura ngira ngari gusinzira wenda kubera imiti bamuteye. Nago nari nzi ko ari kugenda. Abaganga bahise baza. Abaganga baje ahita arambura amaso noneho amera nk'umuntu uri kureba. Agumiriza birashira ariko mbona ntanyeganyega. Nta n'iminota itatu namaze hanze abaganga bahita baza barambwira ngo byarangiye. Kubyakira byambereye inkuru imfunnye. Zaburi nshya. Aravuga ngo urupfu rw'abakunzi be rurwa igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Haleluya. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana rero. Iyo umuntu yakiriye umwami Yesu nk'umukiza agakora imirimo myiza yo gukiranuka aba umukunzi w'Imana. Iyo wamajije kuba umukunzi w'Imana rero nk'uko mubizi mwese, iyo wavutse habagomba kubaho n'igihe cyo kuzasoza ugapfa. Ariko iyo wamajije kuvuka, nyuma yo kuvuka ukamenya umukiza ubu umukunzi w'Imana, iyo rero ugize iherezo ugasoza urugendo rwawe ku Mana ni ibyishimo, ku Mana ni umunezero. Kuko iyo umuntu yakoresheje igihe cye neza agakora imirimo myiza yo gukiranuka, Bibiliya iravuga ngo hahirwa abapfapfira mu mwami umwuka nawe ati ngo baruhuke imihate yabo kuko imirimo yabo myiza ijyana nabo ibakurikiye. Nta gushidikanya rero Theo, imirimo myiza yakoze akiriho yose nta n'umwe uvuyemo yamukurikiye. Kandi gupfa kw'abakunzi b'Imana ni iby'igiciro ku maso y'Imana. Ijuru rero ririshimye, ijuru riranezerewe, yakoresheje igihe cye neza. Kandi tuboneho n'umwanya wo kwihanganisha mwebwe mwese, by'umwihariko umufasha n'umwana. Tudatinze rero ijambo ry'Imana turakomeza kuryumva, no mu rusengero turakomeza kumva abaduhumuriza. Ariko nimukomere
Theo aho yagiye ni heza. Mana turagushimiye kubwira ijambo kumvise tugeza mu muryango yuko abakunzi bawe iyo basoje urugendo ari umunezero n'ibyishimo kuri wowe. Iyo mpamvu dusabiye imbaraga no gukomera abasigaye bose. Iyi gahunda turayikweretse yose tugeza mu muryango kandi tugiye kuhava tujya ku rusengero gukomeza kumva ijambo ryawe n'ubuhamya n'amateka. Uze kubana natwe urugendo rwacu rwose rube rwiza kandi utange kwihangana. Turagushimiye kubyumvise. Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Oye, ni wa Cristo.
Ça va,
mwese mufunge Zima, genu
gabanye ni mana nurwandiko gwiza yatwandikiye tuzahora dusoma nararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana rwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma Asinziye, urukundo rw'Imana.
bwange n'ubutunga n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma subiza gasaro keriya ndi mfura rutagengwa Theogene na murebwere Joseline nakuze papa ntoza gusenga ntoza gukunda bugenzi banje ntoza gufasha ntoza byinshi namukaye ndangagaciro nyinshi byaje kugeraho mubwira ko nshaka kubatizwa ambwira ati nta kibazo uzaze nkwigishe najyaga kubatizwa bitewe n'amashuri bikapfa bikazatuma nyine nigutse ikindi gihe naje kwiga akajya mfashiriza mu rugo nkajya no ku rusengero ndiga ndarangiza aramba okay turabazwa ndatsinda ndabatizwa umunsi nabatijwe byari ibyishimo byinshi kuri uwo munsi ndumva ari wo munsi wa nyuma namuhobeye ahagaze ku maguru ya yombi niwe munsi namuhobeye ahagaze ku maguru ya yombi nuko nyuma yaho yaje gukomeza araremba ariko naragiye ku ishuri barabimisha ko nari ndi ku ishuri ndataha baranganiriza bambwira ko bamusanzemo ikibyimba ndihangana umutsi sinarize narihanganye ahubwo nsubiye ku ishuri nibwo natekereje ngo ibaze papa aramutse apfuye ntahari ndarira cyane ariko ndihangana njya ku ishuri ndavuga ntabwo Imana yabyemera Imana yabikora ntabwo Imana yakemera ko njye nsigara na mama wanjye twenyine narihanganye nsubira ku ishuri ndiga bisanzwe ndataha nsanga yasubiye mu bitaro ariko nyine numva ko azakira kuko najyaga kumusura kwa muganga ngasanga ni muzima tugasangira imbuto tugatera sitori nyine numva azakira uko biri kose azakira ku isabukuru ye na mama nagiye mu bitaro kubasura ku munsi bakoreraho mariage
papa arambwira ngo umunsi n'isabukuru yanjye oya nabwo yabyibukaga mama aravuga ngo umunsi n'isabukuru yanjye nawe ko yigiye twakoreye mariage na papa baje gukoropa ibitaro mama basohotse ho gato nsigara na papa barambwira ngo nihangane simbabare isabukuru itaha bazayifetana zaba ari muzima kandi azaba yarakize ndabyizera turamusezera turataha nyuma yaho ubuzima bwarakomeje nyine nsubira ku ishuri ari kuwa gatanu ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu nahamagaye mama nshaka kumubaza nimba azansura turavugana mama arambwira ati nkwe papa wawe ndavuga yego nawe nashaka kumuvugisha papa turavugana baza amakuru y'iminsi mbwira ko ari meza mbaza nimba ntarwaye ndamubwira mbwira ko nta kibazo mfite ambaza ko ntarwaye igifu ndambwira wapi ntabwo kindya mbaza amakuru nyine turaganira tuganira ibintu byinshi angiza arambwira ngo gasa ndagukunda mbwira ati papa nanjye ndagukunda ansubiza mama mama turaganira ibyo nashaka kumubaza turabiganira ngiye ndavuga ngo mama ndabakunda mbwira ngo yego ndakupa njya mu ishuri tuba mu ishuri ko twa turi muri etide tubira mu ishuri ndiga bisanzwe ncamo iminsi ku itariki 14 ari kwa kabiri ninjoro nibwo naryamye kuri uwo munsi kwa kabiri ndota papa yakize neza ndota papa yakize twajyanye gusenga bakize twajyanye gusenga gusa mama ntago namubonaga twari twagiye gusenga twenyine cyangije arambwira ngo gasa ngo ndaje ngo ntago ngiye kure ndaje bahise baza kudukomangira muri doro mpita nshigukira hejuru izo zisina zisoje nuko ndangije ubwo ngubwo kuri 15 nibwo baje kuntwara ku ishuri ari nimugoroba ko kuri uwo munsi ari ku cyumweru nanahamagaye mama amubwira ko ndwaye ariko nari ndwaye igice kimwe cy'umutwe igice cy'ubumoso umutwe ndya cyane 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 njya kwa muganga bampa paracetamol ndazimara bampa izindi ndazimara mfashe paracetamol 6 zose nzimara mambwira ati ibinini n'ibibi ntongeye kunywa ibinini ahubwo niwumva bikunaniye uzatahe ku 15 rero nibwo baje kumfata ku ishuri numva ko mama ahangayika cyane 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 navuga ati buriya ahangayitse kananjye kwivuza sinateganyaga ko papa yaba yapfuye twaratashye ndaza ngeze hano hanze masanga abantu benshi harimo abo ntazi ntabwo niyumvishaga ko ari papa waba wapfuye oya nasanze abantu ntazi ndabasuhuza ngeze mu nzu nabo nsanga abandi harimo benshi nzi nabo ntazi nabwo nabasuje nabwo ntarakeka ko papa ashobora kuba yapfuye nkomeza njya mu cyumba mama yari arimo mama arambwira ati papa yitabye imana nababaye cyane birumvikana nararise igihe ndi kubyibazaho ndi no kurira nibwo nibutse za nzozi menya n'icyo zishatse kuvuga menya ko yari ari kunsezera ambwira ko agiye narababaye cyane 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 nibuka ko tuvugana kwa gatanu yambwiye ko akunda nibuka ko ari ryo jambo rya nyuma yambwiye papa yanyigishije ibintu byinshi yanyigishije indangagaciro nyinshi papa hari ubwo yajyaga ambwira ngo hari umunsi navuye gusenga ryamye mu cyumba arambaza se gasa n'uwe mwigisha wabigishije ndambwira ngo simuza ariko nzi ko ari umunyamurenge
jambwira ngo uje usenga ubishaka nakagira umuntu umwe ugatira gusenga ko gusenga ubishaka unabikunze bizagufasha mu minsi yawe yose ndamwikiriza azkari ari mwe mu mpanuro ari kunsigira agiye kunsika banyigishije kwihangana ikintu cya mbere arambwira ngo njye mfasha ubushobozi ubwo ari bwo bwose ntama mfite njye mfasha umuntu namwigiyeho byinshi namwigiye gufasha namwigiyeho kugira neza papa yitondaga papa byinshi byinshi banyigishije gusengera abarwayi arambwira ngo njye nsengera n'abantu ntazi mba sengere amusengera papa we yabaga arembye turi muri salo wenda mu cyumba nahamagaraga mama akambwira ngo ngwino nsengere akamusengera twajya kuryama akambwira ngo gasaro nasenge ngasenga tukajya kuryama nyuma mfite icyizere cy'uko papa azakira ko yajyaga ambwira akazakira ndetse n'ibintu byinshi twavuganaga ko ninjya mu wa kane aramusezeranya menshi twari dufitanye ariko nshima Imana ko papa apfuye ari umukiranutsi papa apfuye ari umukiranutsi papa ntabwo yari azi icyaha cyo kubeshya icyo kintu cya mbere yambuzaga iyo yajyaga kumanira ikosa igihe namubeshyaga akambwira ngo gasare uko ntabeshya mama wawe akaba atabeshya icyaha cyo kubeshya ugikura kuri nde waziranye icyaha cyo kubeshya wanjye umuntu utagira icyaha cyo kubeshya yanga icyaha cyo kubeshya cyane cyane ndetse bikanamubabaza cyane iyo yumvaga ndi kumubeshya kumubabaza cyane papa wanjye yari intwari papa wanjye ni byinshi reka ndekereraho gusa nshimiye abantu bose baduhaye inkunga y'amasengesho ndabashimiye nshimiye n'imana ko nikomeje kudukomeza njye na mama wanjye se ndanayisabye ngo izabane natwe mu bihe byose bisigaranye izandinde kongera kumpa agahinda nkakumbonye uno munsi murakoze amazina yanjye nitwa Murebwa Ire Joseline abandi umudamu wa Rutagengwa Theogene tukaba twarakoze mariage ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2007 twabanye neza nk'uko twabyiyemeje imbere y'Imana iminsi ishize twa twaratandukanijwe n'urupfu nk'uko twabisezeranye imbere y'Imana n'imbere y'abantu twabyaranye umwana umwe witwa Irasubiza Gasaro Keriya w'umukobwa twabanye neza urugo rwacu rwaranzwe n'amahoro n'ibyishimo yarankunze bwanjye ndabibona ndetse kugera n'ubwo byarenze n'abo hanze barabibona yaranyubashye yaranyubahishije ndabimushimira Imana yo mu ijuru idakiranirwa isaba imuhembere urugo rwacu rwaranzwe no gukunda abantu yagiye agira impuhwe kenshi yagiye afasha abantu kenshi muri bike yari atunze ntabwo yigeze yikanyiza yari umugabo mwiza ntabona igisobanuro cye sinabona uko muvuga yari wa mugabo utajya ukomeza ibintu ni ikintu cyabaga yahitaga kubwira ati cyabaye cyarangiye icyo ntikinakubabazi namwigiyeho ibintu byinshi yari umukristo mwiza weraga imbuto yaba mu rugo cyangwa hanze urugendo twagendanye kugeza uyu munsi nduva ntacyo umutima wanjye ushinja inshingano ze yarazubahirije nk'umugabo mu rugo
ikindi nuko iyo yabaga agiye gukora nk'igikorwa cyiza arya yamenyeshaga kigeri yambwira ati nafashije umuntu ariko ko nabonaga byihuta sinigera mbikubwira natinze twaje kugera igihe yaje kugera igihe yamera nk'ufashwe n'uburwayi busa nkaho budutunguye yafashwe ku itariki 17 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'2023 umunsi hari kuwa gatanu sinjya mbyibagirwa kuko ari bwo umwana yaraje muri vacances amamagara mbasa nimba umwana yageze mu rugo ndamubwana umwana yahageze ambaza amanota yagize ndayamubwira arambwira atari ko ndarwaye ese urwaye cyarambwira ati ukuguru kuri kundya bya bindi numva rwose n'akazi kari kunana ariko ndataha ni mugoroba yaratashye ageze mu rugo aradusuhuza abasa umwana makuru baraganira ambwa atari ko sheri ndarwaye umwana ati papa urwaye cyati ndwaye akaguru bwaraki ariko wa gatandatu ajya ku kazi yatashye saa sita yarembye kuguru k'umurya bimwe biri ku rwego rwo hejuru kwatangiye kwivuza ku itariki 17 hari ku cyumweru 16 hari ku cyumweru tujya kwa muganga mama pasteri warabisi niwe wadutwaye mu modoka tumujyana kwa muganga agerageza kumufasha ibishoboka turataha ariko ntibyagira icyo bitanga bigeze ku itariki 21 z'ukwa 7 n'ubundi arongera asubira kwa muganga bamuha imiti bamubwira ngo ni imitsi ngo ariko ngo nanywe iyo miti ngo akore na siporo bizashira imiti yarayinyoye imiti ishira nko mu matariki 29 z'ukwa 8 kuri 31 z'ukwa 8 bamvu najya mbyibuka nuko hari ibintu biza bihurira na bifite ibihamya 31 z'ukwa 8 baba ukwezi gushira baba bafite akazi kenshi cyane uwo munsi kujya ku kazi byaramunaniye ahubwo ahita ajya kwa muganga bamutera urushinge bamuha n'imiti araza arayinywa ku rusengero hari umubatizo wagombaga kuba ku itariki 9 z'ukwa 9 kandi na Gasaro wacu yari bubatizwe kuko papa yari yaramwigishije umubatizo nawe yagombaga kubatizwa mu bazabatizwa icyumweru cya nyuma bateguramagamo ababatizwa yagiye mu masengesho y'abanyamubatizo ajyana na Gasaro barataha baraza baracyadutegura umunsi mukuru w'umwana ku itariki 9 z'ukwa 9 turamubatirisha tumukorera ibiro uko tubishoboye ari nawo umunsi wa nyuma aheruka gukandagiza ibirenge bye ku rusengero icyo gihe yafashe ijambo agira n'amayemosiyo menshi ashimira abantu baje ariko avuga ko ikintu kimunejeje cyane mu mutima we ari uko yigishije umwana we akaba ari nawe wamuzamuye muri Yorodani akanamuhanagura ntago twari tuzi ko aribwo bwa nyuma iwacu habaye ibirori turi kumwe nawe yabonanye n'abaganga baramukurikirana byihuse ibintu bye byarihutagaho twageraga twasangaga Imana yatubanjirijeyo CHK bahise baduha randevu yo kujya guca muri Mediri tugeze Mediri bamucishije muri MRI ba ibisubizo bije biza kugaragaza ko afite ikibyimba ku rutirigongo rw'umugongo byabaye ngombwa ko dusubiza ibisubizo CHK umudokiteri twahuye nawe yahise atwohereza Faisal byihuse tugeze Faisal nibwo twahuye n'umudokiteri nawe amufata ibizami byose kugira ngo ariko nta handi hari ibibyimba nyuma nibwo yaje kwanzura ku cyo kibyimba kiri ku rutirigongo ahita ategura na operasiyo yihuse bwa mbere bamubagiye Faisal ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11
dusikomeza gusenga Imana tugira amahirwe tubona aragarutse ariko mu kugaruka kwe mu kuva mu kinya yajambaza nimba twasenze ndamugani twasenze kandi turacyari gusenga ku itariki 12 z'ukwa 12 barongera bamukora indi operation inshuro ya kabiri ariko nubwo bamubagaga umugongo ikibazo yarafite nyamukuru cyamuryaga cyane na maguru yarafite uburibwe bw'amaguru buteye ubwoba hahandi no kugenda byari byaranze atarakibasha kugenda twinjiye mu bitaro igice cyo hasi gisa nkaho kiri kuba paralyse atakweguka ngo yicare amaguru amubabaza cyane buri mwanya tubwira ngo nitukazamura kaguru cyangwa tukamanure kugeza ubwo n'ukundi kuguru byageze igiye kurafatwa ibi bintu bikomeye Kanombe twabayemo ukwezi n'igice ariko twabonyemo n'uko kw'Imana gukomeye n'ubwo bitari byoroshye ko twagiye kuvamo noneho ariko basha kwicara ariko kugenda bitaraza neza munani ari ku itariki 8 z'uku kwezi nibwo mu gitondo yabyutse ururimi rwe rumeze nk'urwabyimbiye mu kanwa dutekereza ko ashobora kuba ari imiti myinshi bigeze mu ijoro ryo ku itariki 9 nibwo ururimi rwe rwe rwabaye nk'igiti arambwa ni nkara binoki nkoreho numvi byahise bintera ubwoba bwinshi cyane ariko kuko kuri 15 twe dufite gahunda yo kujya kwa muganga ndavuga ko biri kose nibigeze uwo munsi mbona nta kirahinduka nzabibwira abaganga cyangwa nibi nakomeza na mbere yaho tumusubize kwa muganga ku itariki 12 nibwo yagaragaye nk'umuntu nyine n'ubundi umeze nk'urembye aho sinategereza kubivuga mu gushima nibwo mama pasteur yamuzaniye abana ubwo bari bagiye kujya gusura gasaro ku ishuri kuri visite abana baraza baramusura ariko ntago nari nzi ko bari kumusezera arambwira amagambo yambwiye arambwiye atushimirire mama pasteur yakoze kumpa abana ngo bansure nishimye naguwe neza gusa ikibazo mfite ndarwaye ndamaze se urwaye cyarambwa ati ndwaye umutwe cyane nagiye kwa muganga ndivuza abantu binini umutwe wanga gukira ati none ndumva umutwe ukimbabaza mu ruhande rw'ibumoso ndabwa noneho na kibazo ejo ni wumva urwaye uzashaka ukirembye uzashaka ukuntu umpamagara noneho dushaka ukuntu watawuze tukuvuze papa we rero n'undi kuwa mbere yiri watameze neza kuwa kabiri nibwo yarembye cyane mbona azindutse ari kuruka bidahagarara ntangira kwibaza ukuntu ndi bumujyane kwa muganga nta randevu dufite kandi buri buke kuri 15 tukajyayo rwari kuri 14 numva birangoye mitamamagara umudamu wa mukuru we ndabimubwira mpamagara na mama pasteur ndabimubwira ndabwa ndabona arembye noneho bikabije umudamu wa mukuru ahita ambwira ati ndaje byihuse mama pasteur arambwira ati nakoreye kure ariko ngiye kubwira umushoferi azabajyane kwa muganga niko byagenze twaramuteguye umushoferi wo kwa pasteur baraje n'umudamu wa mukuru we yari yahageze hari n'abandi bantu bari hano baba papa baradufasha tumushyira mu modoka ukumushyira mu modoka nibwo twabonye ko ibintu bikomeye kurenza ibyo twabonye mbere
twamushyize imodoka twamaze nk'iminota 30 hano ku irembo ari kuruka bidahagarara. Twahise twihuta tugera kwa muganga, abaganga baratwakira bahita bamutera umuti ugabanya uburibwe. Njye natinye no kwinjira, mudamu wa mukuru we n'abapapa bandi twe twajyanye nibo binjiye magarara hanze. Numvaga mfite ubwoba bwinshi, ikindi nari mfite rusoka mu mugongo. Bamaze kumuryamisha nibwo uyu mudamu wa mukuru yaje kumbwira ati ngwino noneho uburibwe bwagabanutse. Ndagenda ndamwegera ndamubaze surumva umeze ute, arambwira ati ndumva uburibwe uko biri bugabanutseho gakeya ariko ndacyaribwa. Nahise mwicara iruhande tangira kutubwira tumumanurire akaguru tuzamure turabikora no mu budama mukuru we ushicyo yari ataraza n'imasi kuyimubwira. Dukomeza kumufasha uko tubishoboye, bigesheshe nimugora nka saa 12 abwira umudama mukuru ambwira ati taha ujye kureba abana. Mudamu guhaguruka biramunanira ukabona ntashaka kugenda, arakomeza arambwira ati reba burije ahantu utaha ni kure, taha ujye kureba abana. Ndambwira ati ibyo uvuga nibyo, nibwo yambwira ati musabire umugisha agende. Ikindi wenda ntararengaho navuga kuri papa Gasaro, nubwo yabaga afite uburibwe buri ku rwego rwo hejuru utabasha kwihangana uri kumureba aribwa. Iyo winjiraga mu cyumba haryamye waramusuzaga, amara kumusuza amara kwicara agahita aterura isengesho akagusengera. Naye narabimuhariye ntago umushyitsi arakiza ngo nsenge, kuko nabonaga ari impano ye agasenga. Kuvuga kuri papa Gasaro umwanya muto ntago nabishobora, reka ngere ku musozo w'urugendo rwe. Ubwo abaganga bahise bafata ibizami byihuse bahita babijyana muri laboratwari bamuha imiti imworohereza. Gusa saa 3:30 zishyira saa 4 ibisubizo byari bibonetse, abaganga bantuma imiti njya kuyigura. Saa 6 z'ijoro nayo ndi kuri kaburimbo ndi gushaka imiti, miti ndayizana barayimutera. Ariko ubwo numva guko biri kose ari umuntu uri bukire tugataha. Twe turi muri urgence, numva guko biri kose muri urgence bari bumufashe kwakuruka kugahagarara bugacya mu gitondo tugataha. Naga ariko byagenze, byageze saa 10 za mu gitondo buri gucya ndamubwira nishere ngiye kujya mu rugo, twaje nta kintu na kimwe tuzanye, ngiye kukuzanira imyenda uri bwambare, nanjye nazanye kanzu nambaye yonyine. Noneho ndahita ngaruka abaganga ba saa 3 barajya gutangira kuvura ngiye nahageze. Yarambwiye ati genda ariko ubanguke umenye ko ari ngiyewe, ntago nabasha gusobanura muganga iby'uburwayi bwanjye. Yewe na mama Sonia nubwo mwabanye ntago yabasha kubimbasobanurira, kuko ari ndyo bashaka gukenera ari wowe ubifite. Ndabwane nta kibazo nange ndakora ibishoboka. Nageze hano mu rukerera saa 11 zibura nihengekaho gatoya. Saa 12 ndatekeza bareka njye mu gikoni muntu maze igihe atarya mutegurira akantu byibuze mushyire ubwo ari mu maboko y'abaganga ari bubashe kurya. Narabyutse bwira umwana umfasha imirimo yo mu rugo ibyo akora turategura. Navuye hano saa 1 n'igice nihuta ndagenda ngera kwa muganga ndamubaza sheri ibiti ni byiza umeze ute meze neza. Ahita ambwira ati ni mukurura amaguru yanjye muyiyegerezi. Twarabikoze nk'uko yabyifuzaga, nkomeza gufata akaboko ke kugira ngo serumu itaza guhagarara kuko bamaze kubura imitsi. Umutsi bari bawubonye ngo bigoranye, iyo nayimusizemo yamushizemo imitsi iraziba. Ndangije mfata akaboko ke, muramukazi wanjye nakomeza gushishira amaguru ye.
ndangije ndamubwira ni Sheri natinze ndi kugutegura akantu ufata ngiye kuguha ikiko kimwe cyonyene nago ndi bukirenze arambwira ngwi nabishyize ku isahani atambwira ati ndumva biri kunukira ndambwira nihangane ugerageze nashyize utubyo duke ku ifoke mushyira mu kanwa bya biryo ntago yigeze abitapfuna nagiye ko nambona biragarutse bica ku ruhande ahita ambwira ngo arashaka kuruka tumutega kayesime araruka ariko ubona nta kintu arutse none ndwana no kumukora bya biryo ku rurimi kuko nabonaga n'ubundi bitari bugende narakomeje fata za ntoki ze jambo rya nyuma yatubwiye asoza urugendo nuko yatubwiye ngo nitumuseguri muramukaza ngeraza turafatanya turamusegura turamwegura turamusegura tumaze kumusegura ngira ngari gusinzira wenda kubera imiti bamuteye nago nari nzi ko ari kugenda cyaje kumbwira ko ari kugenda nagiye kumva numva ka kaboko kanjye kamufashe intoki ze zimeze nk'iziri kwikunja ndebye igikumwe mbona kimeze nk'ikigagaye intoki ndazirambura mitambwira muri mukazi wanjye aricaye nyuma nge ndambwira ngwino hano arasabwe nifatira runo buto cy'urambure nagiye mita ndambura za zindi ko ze zimaze gukomera ndazishyushya mbona ziragarutse ndebye kandi kaboko mbona nako kabaye gutya razo rwana no kuzirambura mitambwira reka ngo ujye guhamagara abaganga abaganga bahise baza abaganga baje ahita arambura amaso noneho hamera nk'umuntu uri kureba twagumiriza birashira ariko mbona ntanyeganyega abaganga baraje biruka bahita baza bamubonye baraza bahereba ku jisho bahita biruka ngo bajya kuzana bomboni bamukubita bo bomboni bahita bazana ibipimo bamufata ama hypertension ama diabete bahita bakuruza abandi ba dogiteri sare biruzuye baratubwira ati mpagarara hepfo y'igitanda turahagarara abaganga bakoze ibishoboka byose ngo nari natangiye kurira umutima wamvuyemo umudokiteri umwe wari uhari w'umusaza arambwira ati madahumura umugabo wawe ndamukugarurira ndamubwira ni nanjye nibyo nifuza ngize amahirwe yagaruka bari basibe kumuhindukiza bamujyana aho bashaka we wabonaga bisaha ari nk'ibyarangiye sinzi uwo mwanya bagiye ko nabona amenya ari gufatana bahita batumiza akantu bamushyizemo amaserumu menshi cyane ntaranabona kugira ngo bamugarire dogiteri arambwira ngo impamvu ngo yagize isukari nke ngo yakamutere serumu ifite isukari ngo irahita igaruka ngo arahita agaruka ariko byose byari ukugerageza uwo mwanya nibwo nagiye ko nabona Pasiteri David n'umushumba wacu kanamugire mbona barahageze nubwo nari ndi mu bibazo ariko numva n'ubundi nshimye Imana ko byibuze mbonye n'abashumba bahageze kongera muri mukasi wanjye twari twatitiye ubwoba bwatwishe abaganga bahise bambwira ngo ninge hanze ariko menye icyo bambwiye mpita ntekereza ko byarangiye hano iminota itatu namaze hanze abaganga bahita baza barambwira ngo byarangiye kubyakira byambere inkuru imfunnye byaremereye umutima wanjye n'izi saha bikindemereye ko kubyakira byarangoye n'ubu no kubyakira sinzi ko nzanabimenyera abashumba bahise bafasha uko babishoboye sinzi nuko babigenje cyose cyo nagiye kubona mbona baje bambwira ko moruge yabonetse
bajyana umwana muri morgue. Mama Pastor na Clarisse bahise bajya kuzana umwana ku ishuri. Ariko bavayo papa we bamaze kumushyira muri morgue ko bitari gukunda ko abaganga bamutegereza. Nurwo rugendo rwa Pagasaro umwana ageze hano nawe ntigeze abyakira. Byaramukomerekeje biteye ubwoba. Ariko bigaragaza ko na wa mutwe yararwaye ari papa we kuko yahise awukira. Ndumva uhamya araho nabugarukiriza yitabye Imana ku itariki 15 z'ukwa gatanu mwaka w'ibihumbi 2024. Wenda narangiza nshimira abantu. Ndashimira itorero rya Gatenga ryatubaye hafi uburyo bwose bushoboka. Abadiyakoni baradusuye haba kwa muganga haba mu rugo, bakoze ibyo bashoboye nk'itorero. Imana idakiranirwa izabibahembere. Ndongera gushimira umuryango wa Pastor David. Guhera tujya Faisal badukoreye ibintu bikomeye cyane, baduhaye ku butunzi bw'amafaranga, baduhaye imbaraga zabo, baradusengeye, baradusuye uko bishoboka kose. Ntabwo nigeze mbura imodoka ijyana umurwayi wanjye kwa muganga, kereka mu minsi mukuru we yabaga hari nk'inshingano ze nk'umuvandimwe we yarazaga akamutwara, nawo bakaba baruhutse. Ariko iyo natakaga gato imodoka bahitaga bama imodoka, ntacyo nigeze mburira mu biganza byabo. Ndongera gushimira Muzehe Data bukwe, yabaye intwari, mutware wanjye agifatwa nawe nk'umubyeyi yaratekereje, nawe akora ku butunzi bw'afite, nawe adutera inkunga y'amafaranga. Imana yo mu ijuru imuhe umugisha. Ndashimira famiye ya mukuru we, nabo batubaye hafi cyane. Iyo tutaryaga ibiryo bivuye kwa mama Pastor turi mu bitaro, twaryaga ibiryo bivuye kwa mukuru we. Twarabavunye bihagije, bajye mu gitondo n'ikigoroba, ariko uko biri kose imirimo yabera izibukwa. Ndashimira famiye ya Jean Baptiste Ntirutwa, nabo batubaye hafi buri cyumweru. Niko Baptiste yahageraga ababashwe n'ubusima Pagasara bayemo. Ndashimira undi mugore wa mukuru we, mama Mutoni, nawe yatubaye hafi, yakoze ibishoboka byose ku butunzi bwe, umwanya, kohereza abana uko babonye umwanya. Imana ibahe umugisha. Ushima nashimira abantu benshi buri wese nkagenda muvuga, ariko ndasoreza kuri muramukazi wanjye we sinabona igisobanuro namuha. Kayijire Josiane yambaye hafi ijoro ryose, naraga kwa muganga twarararanaga amanywa yose, uterura umurwayi tutamubashije aturusha ibiro twarabifatanyije. Ubuzima bwose bubi bwose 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 twahuye nabwo turi kumwe n'umurwayi twarabusangiye. Nubwo mbabaye ariko sinabura no gushima Imana ko ku munsi wa nyuma n'ubundi yagiye turi kumwe nk'uko twamurwaje. Wendi yagenda umwe adahari nk'uko nari naje mu rugo, byari kubara agahinda nta nubwo nari kuzibabarira, ariko byose Imana yabigenje neza. Ndashimira abishwa be, ndashimira umuryango mugari babyara be, ndashimira inshuti zose zatubaye hafi, abantu baduhamagaye. Imana ibahe umugisha.